Umulimo TV Rwanda. Kubizi ko Dina ari mukuru wanje, ari mukuru wanje no ba. Urumva namuhinduka se mubwira ngo. Hanyuma none yoje urabana ndaguma. Je urabana ndaguma kukuzererana uyu giye n'unamvura ngukurura. Umva mu izina rya Yesu ni bibiliya mvuye gusenga. Turumvikana. Umva gasa ndakubwiye ngo iyi ni bibiliya nago ari giti nitwaje. Bibiliya ni jambo y'Imana ribasha kuruhura abarushye bose. Sinshaka no kubireba. Niba umva bikubangamye nyine ntagenda nyine nkigende. Eh, kubera ko wazanye kado wishyira mu nzu ntiwayifungura ntushaka kureba irimo wakwigendera. Ibyo byo kunyisabishwa imbabazi ntago mbyumva. None se bire. Ntago mbyumva, ntago mbyumva. Kumbwira ngo ni nkoberenga ibyo ngo umukobwa wawe yakoze. Chance. Chance arame mukiye. Urumva yame muki ubabarira iki kubabarira iki hagaze mu mwanya wo hejuru kuza kansenyera urugo ibintu chance yankoreye yahise nyibutse ububi wakoreye mama yahise binyibutsa ukuntu wamishi banga waruzi oya ihangane tutavini uwahindutse mbere hose nahinduka simba naje kugusaba imbabazi mbere hose nagiye kugera hangaha utazi ko itsimbi tutavindimwe oya ntago nari abimbira ntago amutonganyije ntiwamutonganyije uransemba bazi ziki nabaraga kwangije mu bwongo niyo mpamvu twagombaga kubiceceka yasenye urugo kuko nawe na mama mwari mumeze urabizi ntimwumvikana gabe na gato none uraza kunyishabishwa imbabazi ese bivuze ko mutavindimwe kuri sogokuru bivuze ko nabana baye batuzengereza mwaduhaye amahoro narinzi ko ari gutya yabi ariko ibyo ni ibicu urimo kuvuga ibyo ni ibicu nari mbyiteze sinari nabimutumye arewe ntabwo naje guhagarara mu mwanya menyereye kuri isaha ko yasenyeye urugo antwarira umugabo ubu n'ubu ngubu kuri isaha ariko umuca nta mwana wacika kuri nyina we ndabizi n'ukwijijisha ejo ngo ni nkubabarire ngo nubahirize kubuvuye mu cyaro nje kubuvuye mu cyaro ntago bindeba ntakaho na gato byandebaho ahubwo kuba nguhaye karibu kinjira hano nabyo ubyumve ko nari nje kuguheza inyuma nuko ari umutima wa kirokore ngize ya batari y'Imana namenye ngo urebe ibyo nkukorera nanjye kuba nemeye gutega nkava mu cyaro nkaza guhagarara mu mwanya ngo ngusabe imbabazi nuko byambabaje kandi narahindutse ihangane rero umbabarira uhinduka bikubabaza wowe kutababajwe se n'uburyo cyagiraga mama ko uko bitakubabaje ahindutse byanteye kwiye arewe uhinduka umuntu asiga ikimwirukansa ariko ntasiga ikimurimo ibintu wadukoraga urana narakurebaga ibyo kwimbwirisa unega amatwi unyumva ntago bindeba habe na gato gusa icyo nkubwiye ndashaka kukubwira ko uri mubi none nabarimo kugukomokaho bose muri babi nta soni mama muzengereze none nanjye umwana warimo aranzengereza ese mwaduhaye amahoro wambabare nkasiba icyuho ibyo ngibyo ukabyibaza ariko rwose ngaho gera ungarura umugabo none udusubize nkuko twari tumeze umukobwa wataraza hano umwana aneranye n'inshuti aneranye n'abavandimwe aneranye n'abantu bose nari nziranye nabo umuko nawe nzamushaka musaza uzamushaka sehe kandi bari kumwe nzamwinginga ariko kuke murugo amenye ko ari cyo mumarira icyo nkubwiye umva aka gahinda murimo kudutera aka gahinda kose dufite imana izakababaza wowe n'umuryango wa imana izakababaza kandi imana wo mu ijuru ndabizi neza ko ihari ufate mama mwice ariko ubundi ubu akakwishe mbere nk'uko wagize mama ubu ngubu ntiyakabaye ariho nk'ukure urana utameze neza daforo umaze iminsi umbaza ngo imbaraga nkoresha ngo nizihe ngo mu gakiza kanjye urumva pe umaze iminsi ubimbaza ariko igisubizo nari nyikuzaniye urumva nari ndagira ngo nkubwire ngo ziriya mbaraga kugira ngo uzibone neza uramanza ukihana urumva ukihana neza uwo ni umurongo ngiye kuguha urumva w'ibyo wahoraga umbaza urumva
ihana ibyaha byawe byose umareyo turumvikana ubatizwe mu mazi menshi urumva umva numara gukora ibyo byose nta kintu shigaje mbese na rusika usigaranye imbere y'Imana izo mbaraga z'umwuka wera z'Imana izajya kuyoboza urukundo rwayo ubundi hasigaye ubundi ibyo ukora byose Imana ikugende imbere turumvikana dafuru akora ntovanti nuransekije ndihana ibyaha byose ko nsi ko nabyihanye nta cyahana kimwe sigaranye urumva kuri njyewe ibyaha byose narabyihanye icyaha ushinja kindi naba ntarihanye ni ikiye sibyo ahubwo kutarangirira icyizere cyo kubona ko ibyo byaha byose nabyihanye ngo nawe ungire icyizere njyane gusenga nta cyaha nsigaranye kera cyirabura si igice yenda wabushinja sinzi ikindi cyaha wabukubwire ariko njyewe nzi ko narihanye umva naratuye marayo umva nize ko Imana yanambabariye waruzi buriya uramutse ugiye mu cyumba cy'amasengesho izi mbaraga z'Imana ziba zihari ukahinguka n'icyaha na gato wanagwa yurebye nabi ubwo se narahimana nagwa araho kugera wandi ubwo se nahinguka mu cyumba cy'Imana ngo nkanagwayo Imana sirica dafroze wambabariye Imana niyica yangu umva yangu icyaha nagwe nanjye nzi ko ari nta cyaha ifite imbere yayo nagwe yakubonye valanti ahubwo ngirira icyizere nawe njyane gusa ariko ubundi kuki umutima wawe ukomeje kwinangira ako ndinangira iki ko nakubwiye ko nta cyaha kimwe sigaranye kuri njyewe ibyaha byose ko nabye ariko none humana wagiye ugirira icyizere mu gihe utareme none se kuki natuye nkakubwiye ati nta cyaha na kimwe mfite aho ukaba uri kunshinja ibindi bya ko ari we wishye Sarafina murumuna wawe Nana ubwo ushobora nibyo byose uvuga ngo warababariwe ngo waragize ngo arihanye uri yakwihana nabi bikubera umwakunyirabyo ni mwaku uba wiyumva numwaku birutwa nuko wana birekana bya bindi byose kwihanuka marayo nibyo bya mbere ahubwo wowe manza wiyinire umve mu mutima wawe kugomba kwihana kiriya kintu kuko nicyo cyazakurimbura mu gihe kigitsikamirijeho umutima wawe ngo uribure kwihana neza ubundi asigaye ni wihana neza ukabwira Imana ati mbabarira nubwo nakunishe murumuna wanjye na ukayibwira impamvu zose Imana irabyumva byose Farante waretse kunshinja icyaha ntigeze inkura ibyaha nakoze nakubwiye ngo narabyihanye ariko icyo cyaha uburi kunshinja ntabwo nemeranywe nawe pe sinkemeranywe nawe kuko icyo cyaha wakinshinje kuva kera ariko icyo cyaha ukinshinja kuko sinajya kwemera sinajya kwihana icyaha ntakoze Ni Imana irabireba iki bibona rega yari kubona ko icyo cyahana gikoze ndi kwihana na ikandozo uzi kiza cyo kwihana neza ejo bundi kwihana neza ukagendana n'Imana mu nzira zawe zose ni ibintu bibera umugisha nyirabyo ejo bundi hari yuhura n'igikomeye Imana ikakurengera ariko mu gihe ufite ibyo uyikinga kinga nayo irakwihorera ikakureka ukagwana nabyo udashoboye no kugwana nabyo ejo bundi nahuye na wa mugabo gasana wawe urumva uriya mugabo ni satani umugabo ashaka kunkoza ibiganza bye byanduye ariko Imana niyo yabyemeye kubwira imbaraga yamaye Imana umwuka wayo umva ugendana nawo ukabana nawe no mubikugerageza no mubishaka byose Imana ikabireba nahuye nawe mugiye ashaka kunkoza ibiganza uzi igitangaza k'Imana nabonye Imana igukoresha ibyo ubutware nagiye kubona mbona nisanze inyuma ye kubwira imbaraga z'Imana kuko nihanye neza nemerera umwami kumukorera nta kindi nyikinze umubyeyi rero narinje kubareba mbwira nyine ntabwo bimeze neza ngira ngo mwabibonye narinje kubareba ngo mugire icyo mumfasha kuko ntabwo norohewe pe ntabwo noroye none ibyanjye byarazanjye byarakomeye ubu ngo nsigaye nta nubwo nyibana n'umugore noneho reka ibintu byawe ni wowe wabyishe kandi wari waje mu muronko none waradutenga icyo si ibyo ngibyo urumva ibyo twazabivamo nase mubyeyi koko rwose mu ntabare pe ubu ngubu rwose nta n'amafaranga nkigira nta kintu ngifite rwose mwamfasha nukuri pe none se uragira ngo ngufashe iki ndagufashe iki ibintu byose ari wowe wabyiyiciye kandi ukabyica byari bigiye kugera mu muronko ubu uragira ngo ngufashe iki nyine ndagira ngo mumfashe uri mukiye abakurambere
ndagira ngo mumfashe n'ukuri mbayibona ndagira ngo uriya mugore wanjye rwose mumunkurire mu nzira mumfashe nsigarane iriya mitungo kuko guhora nsembera nzerera ndo umuntu w'umugabo ndabirambe kandi uriya mugore nawe ankora ibintu bibyinshi Chiran. Rero ibintu birakomeye birakomeye kandi biragoye kose ngirira bakuru nuko ariko ndemere mbere nabi barangwaneho bangeragereze nubwo rwose nakoze amakosa dore ibintu birakomeye ndikubireba nkabona bikomeye gusa birashoboka ariko ni wowe ugomba kubikiza ukanabyica birashoboka icyo bigusaba uratanga igitambo cy'umwana wawe kuko wakoze amakosa wakoze amabara wakoze amahano bwira umugongo abakurambere kandi bari bamaze kukwakira ntacyo bakora icyo nicyo banzuye kose nuko barahanyirukanye umwana nakuno namugeraho kose banyirukanye nabi kandi hari umugabo sigaba mu rugo rwose wo ntiyatuma mpinje yiwe nura mugore naho namunyura kose kuko nabigenze ne ikintu ndi bugukorere nico kugira ngo ugere mu rugo iwawe ariko byanze bikunda ibindi byo bigomba kwemera uko umwana yabonetse nura mugore agapfa ngasigarira mitungo